Murakaza neza kuri The Only TV. Uyu munsi nkaba ngiye kubereka uburyo wakora imashini yawe uyikoreye mu rugo. Urabona ko nyine ari imashini imeze fresh. Aho mureba ni mu etajeri, iyo ni etajeri yo hejuru. Urabona ko ari ama etajeri magari ku buryo ushobora gushyiramo mayagera ku 100 cyangwa se 80 bitewe nyine nuko ushaka kuyashyiramo, ariko amagi ijana yajamo. Iyo mureba ni etajeri ya kabiri. Urabona yuko nyine nayo ari etajeri imeze neza, etajeri ngari. Aho ngaho handi mureba ni mu cyumba cya installation. Urabona ko naho hahuriye n'aho amagi hagati nyine. Urabona ko harimo akantu gacemo hagati, akaba ari installation y'amatara 3. Hasi hariho n'irindi rya humidité, akaba ari itara rya kane rya humidité. Yego, kandi mbibutsa ko ukeneye gukoresha imashini cyangwa se ukeneye amahugurwa y'imashini, watwegera tukagufasha, ukaduhamagara kuri iyo nimero iba kuri screen yawe. Cyangwa se ukeneye ibikoresho byakora imashini, harimo controller, ventilateur, arizo vani, adapter. Ukeneye n'amatara ya wati 100, watwegera tukagufasha, ukaduhamagara kuri iyo nimero. Cyangwa se wenda ushobora kuba ushaka nk'ibikoresho, cyangwa se wenda nabwo ushobora kuba warakoze nk'imashini, ukeneye nk'amahugurwa, ukeneye nko gusobanurwa nko ku bintu utari kumva, nabwo watwegera tukagufasha. Cyangwa se ukaja muri comment ukandika ikibazo waba ufite, twagusubiza nta kibazo. No kubaza ku bijyanye na demarage ku mishwi, ku bijyanye n'inkoko, nabyo nta kibazo, waduhamagara tukagufasha. Iyi ngiyi ikaba ari vani ikoresha umuyaga wo gusunika ubushuhe bwa hano kwa aya matara ugenda ino hirya mu mazi. Uko nahoze bibasobanurira, murabona ko ari ama etajeri 3. Hari hasi mubona hafite umwanya munini, hari nahateganyije ko wenda nka gutyo mu gihe umuriro ugiye ushobora gukoresha ari amatara y'ibirahure. Iteka nyine murayazi, kuko nyine ari amatara nayo arafasha mu gihe umuriro wagiye. Ikindi ku bantu baba tubaza ahantu dukorera mu karere ka Musanze, iruhande rw'ishuri rya Wisdom, ahantu bita mu Gashangira. Niba wakunze iyi video ntugere udakoze subscribe, like, share na comment. Naho utaha mu yindi video.